Hello guys, I hope kumwese mumeze neza kandi bitameze neza biraza kugenda neza buri muri Afrika muri Europe muri Australia muri Canada ndetse no muri Amerika ikaza cyane rero kuri Dona TV show. Nimba uri mushyashya nagusaba kunzoga kandi subscribe ukishyura ukanda kuri ka kazagira k'umukara kugira ngo ujye ubona notification cyangwa se notification yuko twaprodinze video cyashya. Ngiye nk'ibisanzwe ni Dona Tira benshi akabanza ku izina rya Tadiende. So ikaze rero mwebwe mwese nibagiwe gushimira abantu mwese mwakanze subscribe mwarakoze cyane. Uno munsi rero tugiye kureba amabanga y'abahungu bagenderaho bahitamo abakobwa cyangwa se bakundana n'abakobwa. Are you ready kuyumva? Ikintu cya mbere abahungu bagenderaho kugira ngo ahitemo umukobwa bakundana. Ikintu cya mbere umukobwa uzi kwifatira umwanzuro cyangwa se uzi gufata decision. Wa mukobwa akantu kose kabaye atari wa mukobwa ukakubwira ukakubwira ngo se ngo bigenze. Hari ijambo nigeze ko mbabavuga ngo abakobwa b'abapapa baba baratese hahandi azajya no gushaka agahamagara nk'umuntu wo mu rugo. Harya iyo ugiye gukaranga uhe ubanza igitunguru ubanzamo amavuta bigenda gute? Abo ni abakobwa b'abapapa. Rero wa mukobwa uzi kwifatira imyanzuro cyangwa se uzi kwishakamo ibisubizo uko byagenda kose hahandi haba ikibazo agashaka uburyo yagikora vuba vuba cyangwa se yabasha gufayitinga kugira ngo icyo kibazo gikemuke cyangwa se ibyo bibazo bikemuke. Ikintu cya kabiri umukobwa uzi kwitaho mu buryo bwose bushoboka bwose. Nago kwitaho ari ukuvuga ngo wambara neza ngaho high heels, wirirwa wakubisemo udukote cyangwa se udusote, wawirirwa wambaye amatise, wirirwa nyine wambaye neza. Ntabwo ibyo ngibyo bivuze ngo ni uko kwitaho habe mu myambarire, habe mu mutwe, habe uburyo uhumura ugaragaramo. Bivuze neza kuri wa mukobwa ushobora gucaho abantu bagatangira bakagira gutya menya ko icyo ari ikibazo gikomeye. Niyo umuzi neza ko atari indwara ngo uyivuze, icyo kiracyari ikibazo. Nabwo kandi uzi neza ko ari ikibazo wajya kwa muganga ibyo bintu barabivura niko bitekereza. Rero ba smart ahantu hose, habe mu buryo bwo guhumura, habe mu buryo bwo kwambara, habe mu buryo bw'imitekerereze cyangwa se ibintu byose byawe bibe biri smart. Ikintu cya gatatu rero uri umukobwa w'umunyakuri, uvugisha ukuri, wa mukobwa utagira amanyanga. Abahungu bakunda mwene abo bakobwa bameze gutyo. Rero uzabyishake mu gihuba yowe. Icya kane umukobwa utagira amatiku, wa mukobwa udashobora gusanga mu bujajwa. Nanjye biransekeje. Hari abakobwa baba bavuga utuntu utwo ari two twose, niba n'aka kantu ngashyiremo nubwo kadafitari ngombwa. Niba uzi neza ko ufite n'umukobwa w'inshuti yawe ukaba ubizi neza akavuga bagenzi banyu cyangwa se bagenzi be, menya ko ubutaha ariwe wazavuga. Ntugahore wumva ngo umuteze amatwi arimo arakubwira inkuru za runaka za runaka, nugenda ni wowe. Rero abahungu bakunda b'abakobwa batagira amatiku, badakunda ubujajwa. Simvuze ngo uba uri wa muntu utajya mu bantu, utinya abantu, ariko uba uri wa mukobwa utagira ubujajwa, utareguzwanya, utari wa mukobwa unigurana. Hingaho ngaho kanaka, wabonye inkweto irembo ukuntu yayihengamishije? Wowe urireba kugira ngo ujye kuvuga umuntu ngo ahengamishe inkweto, wowe ugenda ubireba ngo yarayihengamishije, ngo reba ngo yambaye ngwenda yambaye nk'ikote ngo ririmo imbeba. Sinzi nimba iryo jambo namwe murizi, kuba umuntu yambara ikote cyangwa se wararyifura utararifurishije hakazamo ikintu gitumbye inyuma babyita kari imbeba, ugatangira ukamuseka nk'aho wamugiye ukamwegera, si bya ubutaha byaba byiza? Yenda hari ahantu nzi bayakora neza, rikongera rikamera neza aho kugira ngo ujye kumuvuga muri bagenzi bawe. Kandi nyine nk'abo bakobwa bavuga ubujajwa n'ubutiku bajya mu butiku, nta bantu babarimo, ni ba bantu
Aha, ikintu cya gatandatu azi gutega amatwi. I mean cya gatanu wa mukobwa uzi gutega amatwi. Habe mwatikuranye cyangwa se nkuko bavuga ngo nazibanye zidahukumanya amahimba, ariko ku bantu ntago ari inka, ni abantu bashobora kubana hatari ikibazo cyangwa se ntago bihora ari byiza byose. Wa mukobwa uzi gutega amatwi, wa mukobwa uzi neza ko ashobora kukumva uko byaba byagenze kose. Rero uwo mukobwa numubona uzamurambara ariho si uzamugumeho, niko nshatse kuvuga. So rero nimba uzi neza ko ufite uwo mukobwa, mugumeho kabisa. Ikintu cya gatandatu, wa mukobwa udahindagurika, habe mu byiza habe mu bibi, mwashwanye cyangwa se mumeranye neza, ntago ajya ahindagurika, ahora ari wa wundi uzi. Ntago ajya yihinduranya usange ngo byagenze gutya na gutya ngaho byagenze. Niyo habaho yenda kurakara, ni wa muntu wigarura byoroshye cyangwa se ubwira akakumva, atari wa muntu ufata nk'icyumweru cyose ngo nagakuvugisha ngo kubera ngo niba akantu kabayeho cyangwa se ku bintu mutumvikanye. Ni wa mukobwa niyo yakurakarira, ni umuntu wigarura vuba, yanga ko nawe urakara cyangwa se yanga ko murakaranye. Ni wa muntu uhora arwanira ko mwese mwahora mwishimye. Ikintu cya karindwi rero, aragukunda cyane kandi arakubaha, yubaha n'ababyeyi bawe n'abavandimwe bawe. Icyo gihe nubona umukobwa ukubaha, akubaha ababyeyi bawe, abavandimwe bawe, akaba gufata nk'abavandimwe bawe. Hari nk'abakobwa bavuga ati nimba twakundanye ni njye nawe gusa, apana umuvandimwe wawe rwose, ibyo uramenye ntuzabimbwire. Uwo rero uzamenye yuko aje kubatandukanya, aje kubacamo kabiri. Rero nawe ntekereza ko utakwemera umuntu uje kugucamo, uze kubacamo kabiri muri famiye yawe, ugasanga hari umwiryane ngaho yenda abashiki bawe ntibamwemera, ngaho noneho bigeze kuri mama wawe ho biba ibindi bindi, iyo bigeze kuri bakuru bawe barumuna bawe noneho naho bigenda gutya. Wa muntu ukubahira abavandimwe, ukubahira ababyeyi, uzamugomera. Ikindi kintu utagomba kwirengagiza, ni wa muntu mufite ibintu byinshi muhuza cyangwa se muhuriyeho. Hari ibintu byinshi ntawe ubona ko mubihuje. Rero icyo gihe uzamurwanirire, ntuzamuveho cyangwa se uzagomeze ukundane nawe uko byagenda kose. Ikindi kintu, ago ababarira mu buryo bworoshye abandi bantu. Haba habayeho abamukoreye ikosa cyangwa se abamurenganyije cyangwa se uwamuhutaje, ni wa mukobwa ubabarira mu buryo bworoshye. Icyo gihe rero uzamukunde, kuko nawe udakosa nawe azakora mu gihe habayeho ibibazo hagati yanyu. Niba ubona ko ababarira byoroshye, ni umukobwa mwiza. Ikindi kintu, ashyira imbaraga mu mubano wanyu, ni wa muntu uba uhangayikishijwe n'umubano wanyu. Iyo bitameze neza arahangayika, iyo atazi uko umeze arahangayika. Ni wa muntu nyine ubona yitanze we wese, kandi uwo muntu uzamwubahe. Niba ubona neza mwaragiye muri relationship, akaba ni wa muntu wowe ushaka kubibona ko ahangayika mu bimenda bidafatika, ukabona nawe akagombye guhangayika. Ariko nyamara umuntu wese ugukunda aba agomba guhangayika mu gihe atazi uko bimeze cyangwa se uko umeze. Ntabwo ari byiza rero guhita nawe umufata ukundi, cyane cyane ko ahangaha aba agukunda. Ni wa muntu wishimira iterambere ryawe, ntabwo ashobora kukugirira ishyari ibyo waba wagezeho byose. Kandi ni wa muntu ugushyigikira hahandi nawe bibaye ngombwa, nawe agufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntabwo uburyo bwose ari amafaranga ashaka kuguha ibitekerezo, cyane cyane ko uno mukobwa aba ari umuhanga. Ni wa muntu ushaka kuvuga uramutse ubigerageje muri ubu buryo byagenda neza kurenza uko nguko wabitekereje. Rero nimba ufite umuntu ushobora gutekereza akakubwira uburyo wakoramo ibintu, apana wa wundi azabonetse, ahubwo agahita abikunza bagahita abikoraho.
noneho ikindi kintu abafite cyangwa se uno mukobwa wakabaye ukunda yabafite ni wa mukobwa wishima ni wa mukobwa ubona atari wa mukobwa ucecetse cyane teho ntajya yishima ni icyo wakora cyose najya yishima ariko wa mukobwa ukwereka ko yishimye nimba hari ikintu cyabaye cyangwa se hari surprise waba wamukoreye cyangwa se hari akantu gato waba wamukoreye akakwereka ko yishimye iki gihe uzamenye yuko ari umukobwa wakagombye guhitamo ahangaha umukobwa ikindi kintu gikomeye umukobwa umukobwa ukwizera atari umukobwa ufite ubwoba wenda ngo wajya ahandi ngo wamurutisha ngo abandi wa mukobwa ukwizera nubwo katajya kabura nk'abantu ariko byibura nawe uzakoresha uburyo bushoboka bwose nawe icyo kizere yakugiriye nawe ukimwereke umwereke ko ari we uri on the top. So rero ibi nibyo twarebagaho niba uri umuhungu ushaka umukobwa mwakundana mubwire bimwe mu bintu wagenderaho nubwo nawe hari ibindi wagenderaho si ubwiza gusa soko agaragara ahubwo hari ibintu byinshi byinshi cyane ntabwo twabivuga ngo tubirangize nawe hari icyo uzi wacyandika hasongeho muri comment kugira ngo tugomeze twagure ibitekerezo byacu cyangwa se twungurane ubumenyi sharing ino video nimba hari aho ibukoze cyangwa se hari umushuti wawe wayisharinga ni byiza yuko wadutera imbaraga watuma dukomeza gukora rero niba wibagiwe gukanda subscribe niba uri umushyashya hano bye bye tuzahora muri video y'ubutaha see you.